Mwaramutse Yesu ashimwe, byuka ushima Imana, byuka uririmbira Imana, byuka uramburira Imana amaboko. Fungura umunwa usenge, fungura umunwa ugire icyo ubwiye Imana, gira icyo watuye ku munsi wawe. Reka dutangire n'iyi ndirimbo, tugire icyo tubwiye Imana muri iyi ndirimbo, kandi turamye Imana, duhamye n'ibyiringiro byacu by'uyu munsi, duhamye no kwizera kwacu k'uyu munsi. Amen. Amen. Ubwoba bw'ibihe humura humura, Yesu ari ku ngoma. Magaze ku manga, vuga imbaraga zawe, nta butayu udakuramo. Umuntu ntabwo ni ukuri ndi umugabo wo kubihamya. Magaze ku manga, Haleluya. vuga imbaraga zawe, nta butayu udakuramo. Magaze ku manga, Amen, amen. vuga imbaraga zawe, Mana, haleluya. nta butayu udakuramo. Ntabwo turabihamira iki gitondo Mana, nta butayu na bumwe utakuramo umuntu, ntabwo ntabubaho. Magaze ku manga, vuga imbaraga zawe, Yesu ushimwe. nta butayu udakuramo. Ntabwo, haleluya. Magaze ku Umanga, vuga imirimo yawe, vuga imbaraga zawe, ko nta butayu. nta butayu utakuramo umuntu. Ayiwe ntuga, Tumeze neza none n'ejo bikagenda, ntabwo babwibihe. Humura humura, Yesu ari ku ngoma. Yesu we, haye, Yesu ni wowe mucamanza w'ukuri, nta bwoba bw'ibihe. Turabihamya iki gitondo, Yesu ari ku ngoma, Yesu yaratsinze, Yesu yarazutse, biracyashoboka ko Yesu ariho. Haleluya. None n'ejo bikagenda, ntabwo wabwibihe. Haleluya, humura, Yesu ari ku ngoma, Yesu arashoboye. Amina. Ubwoba bw'ibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma. Shalom y'iki gitondo ni Yesu ari ku ngoma. Humura, komera. Amina. Ndagushimiye Mana, nubwo twabyuka tugasanga bitameze neza, ariko icyo tuzi cyo ni uko Yesu ariho. Yesu umukiza ndagushimiye, Yesu wazutse ndagushimiye, Yesu wamfiriye ndagushimiye, Yesu umugaba w'ingabo zo mu isi n'izo mu ijuru ndagushimiye, Yesu umutabazi ndagushimiye, Yesu mahoro yacu ndagushimiye, Yesu byiringiro byacu ndagushimiye. Igitondo nushimwe, nubwo umuntu yasanga bitameze neza, ariko tugize ihumure yuko wowe wazutse uri umutabazi. Naho twaba bitameze neza, tugize ihumure, wowe ugenga ibihe. Uyu munsi twaba mu bihe bibi, ariko ukanyuranya ibihe, ukuri Imana y'ibihe, uko unyuranya ibihe. Wowe turagushimiye. Gitondo cyiza, ngibyo ihumure tubyukiyemo, uko byaba bimeze kose, ejo n'ejo byagenda. Haleluya, kubera kuri Imana inyuranya ibihe. Turagushimiye
uyu munsi mwami mu bintu wadushyiriyeho harimo no kunyuranya ibihe. Bacaga mu bihe by'amarira n'igihe cyo kugira ngo binyuranye, bacaga mu bihe by'intambara n'igihe cyo kugira ngo binyuranye mwami, bacaga mu bihe byo kunanirizwa n'igihe cyo kugira ngo binyuranye. Kubw'imbabazi zawe Mana, ndagushimiye umunsi mwiza uduhaye, ndagushimiye ubuntu, ntangiye ngushimira kandi mpamya n'ibyiringiro. Haleluya, haleluya. Turagushimira Mana, nubwo turebesheje amaso tubona bimeze nabi, ariko cyo tuzi cyo ni ukuri Imana yimura imisozi ukayubikana uburakari, kandi tuzi kuri Imana itanyeganyezwa, tuzi kuri Imana ikomeye y'amaboko maremare, Imana idukunda itwitayeho. Shimwa mwami, shimwa mwami. Haleluya, haleluya. Kristo ni muzima, ntabwo badufite. Kristo yaradupfiriye, ntabwo badufite. Kristo ari mu ruhande rwacu, ntituzanyeganyezwa. Turagushimiye mwami. Amen, amen. Mwami yubahwe. Reka dusome Abaheburayo 10:38. Abaheburayo 10:38. Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Kanga asubiremo hano. Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Imana yacu ishimwe. Urashaka kumererwa neza, umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ushaka kubaho neza, izere. Tuze kubaho ubuzima bwo kwizera, twitoze kubaho ubuzima bwo gukorera mu kwizera Imana, Imana yo mu ijuru, yo kwizera Yesu. Buri byacu byose tubishyire muri Yesu, duhagararire muri Yesu, tugendere mu kwizera Yesu mu izina rye. Amaso yacu nakanura arebere mu kwizera, ibirenge byacu nibigenda bigendere mu kwizera, amaboko yacu nahaguruka gukora akorere mu kwizera. Ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ibyo bivuze iki? Kugira ngo umukiranutsi abashe kubaho muri iyi si, abashe kubaho muri iki gihe, abashe kubaho mu bihe bizaza, ni uko yizera. Haleluya. Nuko yizera. Ukaba ushaka ubuzima, ukaba ushaka kurama, ukaba ushaka ibirambye, ni ukwizera. Kode iriho muri iki gihe niyo Bibiliya iduha, ni ukwizera. Ni ukwizera n'ibitariho ko biremeka, ni ukwizera muri buri situwasiyo, ni ukwizera muri buri domene, ni ukwizera muri buri kantu kose. Imana ishimwe. Nta n'iki Imana ishaka. Kwizera iki? Twizera Imana, twizera Yesu, twizera ubuntu bw'igorogota, twizera amaraso ya Yesu Kristo. Umwami ahimbazwe, umwami asingizwe, umwami Yesu ashyirwe hejuru kubw'imbabazi ze n'ubuntu. Haleluya, haleluya. Ngo nyamara nasubira inyuma wa mukiranutsi w'Imana, nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Ibi bishatse kuvuga iki? Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera, ariko nava muri uko kwizera, nava n'ibyiringiro bye muri Yesu, nava n'ibyiringiro bye mu Mana, umutima w'Uwiteka, umutima wa Yesu ntabwo uzamwishimira. Haleluya. Ntabwo uzamunezererwa, ntabwo uzabyihanganira, ntabwo uzabyemera. Yesu shimwe. Yesu aratwihanganira. Ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, ngo nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Cyama tugaranira kwishimirwa n'Imana, nuko tubaho mu ijambo yavuze ngo iki? Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ibi bisobanura ngo hari n'ibintu byagiye bicika abantu rimwe na rimwe kuko banze kwizera, kuko batizeye ugasanga baracyari mu butayu, kuko umuntu atizeye ugasanga umuntu aracyarwana intambara za keriyo, ariko kuko abuze iki? Kwizera gusa. Kwizera Yesu. Yakwizera Yesu yaruhuka, yakwizera Yesu yabona amahoro, yakwizera Yesu yabona ibyo yifuza byose, yakwizera Yesu yamugeza ku rundi rwego ndetse rurenze n'ibyo yifuzaga. Kristo ni mwiza, ahabwa icyubahiro. Ndashimira Imana, ndashimira Yesu. Umwami asingizwe, umwami niyamamare. Ko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ukaba ushaka kubaho ubuzima bwiza, ukaba ushaka kubaho ukarama muri Yesu Kristo, izere. Izere ibyawe byose ubishyire mu kwizera Yesu. Izere muri buri situwasiyo. Yesu umutumire muri buri kintu cyose ugiye gukora kuko umwizeye. Mugire inshuti, tuganire nawe, tubane nawe kuri uyu munsi. Ngo ariko hariho ariko utizera
ntanezeza Imana. Imana idutabare. Imana yo mu ijuru irengera abantu batagira kwizera. Reka twisengere kwizera, kandi nizere ko tubimenye ko iyo tutarimo kwizera umutima w'Imana ntabwo tunezererwa. Imana turagushimiye, uri Adonayi, turagushimiye ijambo ryiza, ijambo ni ubuzima. Turagushimiye ko utubwiye ngo umukiranutsi ababeshwaho no kwizera, kandi twisengeye kwizera. Ndasabye ngo uganze, ndagira ngo utegeke byose birakumve. Ndasabye Mwami, we nyiri ibihe, nyiri ububasha, nyiri ubushobozi, utegeke hafi na kure, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu buntu bwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mwami, imitima yari irushye iruhuke. Mwami Yesu, abantu bari babaye, uyu munsi twatuye ibyiringiro byacu uko bimeze kose mu buzima bwacu. Turakwizeye kuri Imana inyuranye ibihe, uko bisa kose mu buzima bwacu. Turakwizeye kuri Imana itandukanye ibihe, yatandukanije inyanja, amagare ya Farawo akagwamo zigapfa. Uyu munsi Mwami, byaduhaye natwe kumenya ko uri Imana yanyuranye ibihe. Wanyuranyije ibihe by'Abisiraheli bamaze kwambuka, binjiye mu bihe byo kuririmba no kuguhimbaza. Ibyari amarira birahinduka. Tugushimiye ko natwe uhinduye ibihe byacu. Tugushimiye ko natwe Mwami, tukwizeye, tukwiringiye, uzagendana natwe. Uragendana natwe uyu munsi, urabana natwe Mwami. Abantu badafite kwizera wongere kwizera, kwa kwizera kwawe kw'Imana, kwa kwizera uduha Mwami. Zamura kwizera Papa, yewe Yesu, zamura kwizera mu bugingo bw'abantu. Mwuka we ongera usuke kwizera, sukamo ibyiringiro mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo mwiza, urakoze Nyiringabo, none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro.